Cha narizi ikintu kiryoha mwiyisi ngo nukurira ikintu kiryoha ubundi mwiyisi kwari ukurira mu gasafuriya wakarangiyemo abakobwa ni mubizi ariko nta kintu kiryoha mwiyisi bakurari inyuma y'ikibuno cy'umugore shiraho turacyavuga tashuri mubi mani we haje bico uri kwihungiza nukubera ko gana ye ndebe koramo mvu gakorwa mu nda gakorwa habi umuhungu mukundana gukubisa urushyi wamwishyura upeta ingegero ukayikubitisha inkuba yayindi yo ku manywa izuba ryaka hakaza handitsemo ngo Marina muri iyo nkuba yangu bikubite uvuga ngo Marina muri Bibiliya n'ahantu handitse ngo mugende murya amabyi yayo wari wajya mu misuku umva ahantu barimo kwigisha Loti abakobwa bamusendesha akabarongora wumve ngo ubu ufite ikintu bita igikundiro hamwe mfite inshuti z'abakobwa barenga 400 b'abakobwa b'inshuti Narasubu abakobwa barenga 400 bakundira iki umusore nkawe utazi no kwambara urukweto rw'iburyo ngo rurya iburyo n'urw'ibumoso ngo rurya habaye mbata ndago ibintu byo umusore nkawe ugenda wambaye mambata ntago nazi ibintu byabaye man ariko myageze kurwara amavunja aho nkubu hakagira nk'umuntu uvumbura uburyo umugabo yatwita ugahura na Patrick akuriwe aje mu gitondo gakubitana na Yves ari kugendana agakopo ugahura na Joel yabyimbye amaguru keretse wenda gasebye amateo mu Rwanda natwe tugira inka nziza ntabwo ari yose ndi kuvuga ntabwo ari yose nk'igisenyi hari inka rwose usanga ziragiwe neza zimeze neza ariko izi zo mu biraro ugasanga umuntu afite agaka kamwe agaburira ibiteri ibiteri n'ikise kurimo kuncanga ugasanga ibiteri ntibiba mu ishyamba si ibisimba Ay. aho abagabo batandukanira natwe isa nago niyo agize iryo rari aragenda agasambana na Miss Gisabo ariko akagaruka akaguha icyubahiro cyane aragenda akimara ubwo busambo yiyumvagamo yagaruka agakamfatinga y'amabere yawe yaguye umubiri wawe akumva nta kimutwaye kuko iyo ageze mu rugo areba buri kintu cyose kimugize kigize ubuzima bwe akabona ni wowe ari wowe abikesha ariko shirose guteye neza gaterwa amabuye gaterwa amacumu cyane gakutwe n'umwoga hambirwa kandeba imodoka nzagura baba game over uzikomeza nk'umutwe wa buri ka Desire!
Itangazo urashize abantu bagufi iminsi mikuru ntago ibareba mutegereze iminsi migufi yanyu igere bazagira uwo mbona yisumbukuruza. Wemera ko Imana ari itanga umugore? Yego ndabyemera kandi mwiza cyane rwose. Ukunda ameze gute ngo Imana imuguhe? N'uwo Imana yashimye ubu ngubu nyine ubu ngubu izaba naravuze ngo dusabe tuzahabwa. oya reka ariko ubu nyine izampereza zaba ari ariko narabiyibwiye iramuzi. Ubundi Pasika twibutsa Pasika izuka rya Yesu ni atwaje Yesu umusaraba cyangwa Yesu agwa agwa nimba ragwe bwa gatatu sinzo wamutwara ninde mutwaje umusaraba nzo reka ndi bari Bartimayo niwe twaje Yesu umusaraba. Bartimayo yari iki? Icyo gihe yari ashinzwe yari umuvugizi wa Yesu Kristo. Yewe yabakira yatuye mu rusengero ibihumbi 100 none bari kuvuga amaturo yose yabonetse ni 15,000. None mujyanye he? Mujyanye kwa diakoni ngarekarama ibihumbi 85. Bapfa kutamukubita. Ambwiye ngo Dr. Ruga, do you love me? Yamusubije ndetse. Yes, I love me. Yego ndagukunda. Yamusubije? Yes, I love me. Oya bayiki baramubwira ko urukundo agatubwira ngo naga ari pede. Nicyo kibazo. Ikibazo nuko yarajyana impano yasanze bari ari gukora umurenge. Nagasana. Ko buraturebye inkirya irarisha nyuma igahekeye. Yego. Ngukira. Buri cyanga cy'ibyatsi inka ibyumva nijoro. Ibyo okay. No ariko nukuvuga ngo niyo miremere yayo. Hari none se burangiye ture nicyo kintu inka ishobora kuba ifite ibifu bibiri. Nanjye njya mbivuga. None se nimba irimo nimba awi garderobe yange niyo babikamo imyenda noneho n'inka ibifitanga ibika bya byatsi noneho ibya byatsi ninjoro bikaza kuva muri garderobe bigahita bijya hehe bikaza kugaruka inka ikabihekenya ikabitapfuna. Yego bikaza kugaruka mu gifu nanone cya kabiri kitari garderobe. Kumana Imana uzikurema ni ugufata garderobe akabati kagashyira mu nka. Buriya umugabo w'umuhanga aguca inyuma ntanabikwereke. Ngukira uwo ni umugabo uzi ubwenge hejuru y'abandi bagabo. Undi sara ukora amakoda nimwimuzirirwa mugendana ntuzamuzirika. Fate nyuma rero ntacyo bivuze mu rushako kukarika abagabo mureme. Erega buriya abagabo murabanyantege nke urabizi se abagabo ngewe umugabo wanjye ngewe yagiye gukora umurenge n'undi mukobwa ntabwo agarutse nk'umubabarira se nabwirwa ngize ko bataryamanye nari marise gasazo nakumene nje ntuzajye mbara kujya ngo ngwe aswaye futsa kwa hana cyangwa hano hantu uri wedere ngiye bakinje utazabera bakose warize cyangwa naguhindagura nko capa nyina mukibine giraga umara uzaretse Imana nabaye ndi umurara utazabona ngo ndi apotre nakumene oya no we muze icyagwanga abantu uri uraja hehe icyagwanga tukatugani ariko no nawe nusira mu aba basasi rero manara icyagwanga aje cyuma we nawe icyagwanga
nakwisha umuntu yewe kubwira umukobwa ko umukunda, umukobwa agomba kuba yariye yahaze ku buryo kumvira ijambo ryawe ndagukunda nta kindi kintu kirimo inzara ari buze kuza kuba ari gutekereza, bityo ube wizeye neza yuko ari kukumva. Igisenyi ahantu bita Busasamana twagiye twima ikiganiro ngo imiryango ye ngo yaramuciye no kumuvuga twagiyeyo turamira turatega uvuga ariko udaciragura vuga neza umushakira shikareta aho iki gihanga Oya baiti yasabye Imana ngo izamutwikira ibintu byose bigatuma agira umugisha. Ese cyari cyo kibazo? Ikibazo ni uko igitsina cyari cyo cyahereyeho kiri gusha. Ureba hano umugabo abera kasa mutwa abera kabutinda abera kabusha amakokero aragenda agatereta igikombe kibisha kibi cyanyuma ariko kiryoshye ariko kiryoshye karyohe habe gahabirwa umuntu wese musambanye mukundana arakuryohera boro kare boro umuntu wese musambanye mukundana cyangwa urukundo fati fast kandi nako nawe wa mugabo gufata akabanda ugakubitira umwana ugakubitira nyina wowe wumva bimeze gute babiryoshye rero bitaryoshye nyambera none kumva wowe utari kwigisha abantu ubucakura. Ntabwo ndi kumubwira ubucakura ariko byibuze muha agaciro izina ryanyu ryitwa ubufasha. Nimba uvuga ngo ndi umufasha wa runaka akagukubitsa mu kubiti kugira ngo umufashe nyine ari ibintu bibiri bihuye. None sheri kubera iki wantenda vraiment ugaca wiruka? Anashireka ndakubaza ngeri wabonye umukinnyi w'umupira atsinda agaca aguma imbere y'igore ntaca yiruka guserebura. Ariko reka mbabwize ukuri uruciramo kasoro gatwara nyoko uri kumva utwifuriza ko tutazabona abagabo akaba ari babora akaba ari uhera kwishyiga uri finali tuzabizi neza yuko ndi bubone umusore hano uri bufata nimero yanjye akanyandikira uyoborwe na mwuka wera. Mwuka wera kuyobore uzunerete nanjye ndikutangira kwiga guca bugufi ndigutangira kumenya uko zubakwa ndigutangira kugenda mperereza mbaririza ukuntu umuntu agandukira umutware utwarwa n'uruzi awe kiramanutse igibada. Oh my mana we ndumva namubonye ndumva ni Bibiliya ntabwo ari igitabo cyanditswe n'Imana, ntabwo ari igitabo, nta kintu mbonamo cy'Imana muri Bibiliya. Bibiliya ndareba nkabona ari igitabo cyandikwa ku mpamvu za politike, baraza baragikwirakwiza ukumva ngo Satani ngo arangajwe ngo arajwe ishinga ngo no kutugirira nabi ngo no kuturimburanya Imana izaturimba. Satani anziranye nawe Satani aranze. Satani ni umuntu, ni umwuka, ni igiki? Icyo kintu kimpiga tutaziranye tutandikiranyije amasambu. Byaraga bakubita inkuru umuntu aranukira ari kanuka afite brushette ndi kuyireba kandi ari umuntu wanjye kandi nanjye iyo brushette nyikemeye
duhagaze ahantu ku cyokezo shami ariko ndavuga n'uyu muntu uko na brochette birahurira he ndayinopfora bigenze bite biragenda birete kugira ngo iyi brochette ingere mu kanwa kandi n'iki cyuya nikingere ku munwa cyangwa ngo kingere ku mazu ariko inyama nkayireba we akayishwitu umva wakwemera ukanukirwa ariko inyama ukayishita ariko Imana yo mu ijuru ukuntu nyizera n'ukuntu nyikunda nsanze utabaho wa mana we nsanze utabaho ari ibihuha abantu birirwa bahuheta n'ukuntu nakwishyizemo n'ukuntu uri uwanjye patana rugi papa daddy ibintu ugenda ukora wenda se byaba bikorwa nabi oya Imana ibaho sheri Imana ndumva ngewe nshaka kuzashaka muri za famiye ugenda bagiye kwerekana nk'umukazana barangiza nyoko bukwe nka nyoko kakahita gushyira ku ruhande ushaka amafaranga ngari ko ngumvire ku musore nakira miliyoni 10 ngumvire ku musore ngo mureke wenyine ngo murekere ubuzima bwe akanyingira amafaranga ariko ngira ngo murekere umusore nanjye nkahita ndakara tukahita tujya mu biciro nkahita mbwira ati nutazigira 30 sinde kuri umusore wanyu yarangiza bakayampa 30 n'undi umusore wabo nkaraho nkamugumana n'amafaranga nayari